Sha, noneho menye igihugu mugiye kugisigaramo muri umwe, kuko ibintu bikomeje kugenda birushaho gukara. Ahubwo abakuru ntibajye kubaza abakurambere. Abakurambere, yego. Kuko nyine njye nabonye biri gukomeza binyobera, nyine mfata umwanzuro wo kwigira kwitegera kiriya kibise kijyamo abantu ishyano. Noneho ngezemo nyine ndavuga ni nibura umugenzi, byibura umushoferi ndamusigarana mwivurireho umukoko. Ubwo rero abagenzi bose bamaze gushiramo, nyine umushoferi arambwira ngo ndindiriye iki ko nakurikira abandi? Mpita mpaguruka, ndamubwira nti: "Icyo ndindiriye reka nze nyikwereke." Noneho namugezeho, mpita mwicaraho, ahita abira ibyuya gusa. Sha, yahise yihanyanyaza nyine, aratonyangisha, biratonyanga neza neza, urufuzi ruraza ariko.